turakwitabye karame nyagasani kuko duhamaganga kugira ngo tugere neza ku mpuhwe zawe ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen amahoro bana b'Imana ni muhumure Imana iradukunda igiye kutugira neza kuri wa gatanu cy'umweru cya 16 tariki 28 nyakanga 2023 isomo rya menye mu gitabo cy'Imukamisiri umutwa wa 20 umurongo wa 2 kugeza kwa 17 ku musozi wa Sinayi Imana ibwira Musa aya magambo yose iti ni njye uhoraho Imana yawe gukuye mu gihugu cya Misiri mu nzu y'ubucakara nta mana zindi uzagera kereka njyewe ntuzikoresha uryiribazanyo cyangwa se ikindi kintu kibonetse cyose cyaba gisa n'ibiri hejuru mu kirere cyangwa n'ibiri hasi ku isi cyangwa se n'ibiri mu nzira cyangwa se n'ibiri mu mazi akikije isi ntuzapfukame imbere y'ibyo bigirwamana kandi ntuzabiyoboke kuko Imana yawe ari njye uhoraho nkaba Imana ifuha ihanira icyaha cy'ababyeyi mu bana babo kugeza mu gisekuruza cya gatatu no mu cya kane cy'abanyanga nyamara bankunda bagakurikiza amategeko yanjye mbagaragariza ubudahemuka bwanjye ingoma ibihumbi ntuzavuga izina ry'Uhoraho Imana yawe mu bintu by'amanjwe kuko Uhoraho atazareka guhana uzaba yavuze izina rye mu bintu by'amanjwe urajye wibuka umunsi w'isabato uwegurira Imana uzakora imirimo yawe yose mu minsi itandatu naho wa karindwi ni sabato y'Uhoraho Imana yawe ntuzagire umurimo n'umwe ukora ari wowe ari umuhungu wawe ari umukobwa wawe ari umugaragu wawe ari umuja wawe ari itungo ryawe ari n'umusuke waje iwawe kuko mu minsi itandatu Uhoraho yahanze ijuru n'isi inyanja n'ibirimo byose maze akaruhuka ku munsi wa karindwi nicyo cyatumye Uhoraho Imana aho umugisha umunsi w'isabato akawiyegurira wubahe so na nyoko kugira ngo uzarabe mu gihugu Uhoraho Imana yawe guhaye ntuzica umuntu ntuzasambane ntuzatwara umuntu ngo umugire uwawe ku ngufu ntuzavuge ibinyoma ubeshyira mugenzi wawe ntuzararikira inzu ya mugenzi wawe ntuzararikira umugore wa mugenzi wawe cyangwa umugaragu we cyangwa umusha we cyangwa inka ye cyangwa indogobe ye mbese ikintu cya mugenzi wawe icyo ari cyo cyose iryo ni ijambo ry'Imana Zaburi ya 19 nyagasani ni wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka iteka ry'Uhoraho n'indakemwa rikaramira umutima amabwiriza y'Uhoraho n'amanyakuri abacisha make akabungura ubwenge amateka y'Uhoraho araboneye akanezereza umutima amateka y'Uhoraho n'uruhemure akamurikira umuntu igitinyiro cy'Uhoraho kiraboneye kigahoraho iteka ryose iby'Uhoraho yemeje n'amanyakuri byose yabitunganye bikwiriye kwifuzwa kurusha zahabu kurusha ikirundo cya zahabu yunguruye biryohereye kurusha ubuki bw'umushongi bukiva mu binyago nyagasani ni ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka nyagasani Yesu nabane namwe amagambo mwifashije ntagatifu kwandiswa na Matayo umutwa 13 murongo 18 kweza ku 23 muri icyo gihe Yesu yabwiye abigishwa bati mwebweho rero nimwumve icyo umugani mu byo uvuga umuntu wese wumva ijambo ry'Imana ariko ntagiteho ameze nk'imbuto yabibwira iruhande rw'inzira se kibaraza akamukuramo cyari cyabibwe mu mutima we imbuto yabibwe mu rubuye isobanura umuntu uvi ijambo ry'Imana ako kanya karyakira n'ibyishimo nyamara ntirimucengeremo ngo rimushingemo imizi kubera ko ahora ahindagurika iyo hadutse amagorwa cyangwa ibitotezo bitewe n'iryo jambo agwa ako kanya naho imbuto yabibwe mu mahwa iyo isobanura umuntu wumva neza ijambo ariko imihibikano y'isi n'ibishuko by'ubukungu bigapfukana iryo jambo rigapfa ubusa hanyuma imbuto yabibwe mu gitaka cyiza isobanura umva ijambo akaryitaho uwarera akabyara imbuto umwe ijana undi 60 undi 30 iyo ni ivanjiri ntagatifu ba Kristo bavandimwe Yesu Kristo akuzwe aha tugeze ni kuri buri munsi ukore ku buryo Yesu Kristo aza gukuzwa iwawe kuko nanjye nakuzwa iwanjye turi buze kumererwa neza kandi tukamererwa neza buri munsi kuko nyagasani cyo gihe nyine azaba tuyi wacu niwe uri gukuzwa niwe uri gusingizwa niwe uri gusengwa Mutagatifu Teresa umwana Yesu niwe wavuze ati le désespoir est le sommet de l'orgueil ukwiyeba niyo ndunduro niko gasogera kubwirasi bakristo bavandimwe amasomo kizwi yacu duteguriye ajye kudufasha kuzirikana gukigirwa mana buri wese ashaka kuba yifitemo atabizi ikigirwa mana bita kwiheba ushaka kufita agakereje ko kwiheba gatangira buhoro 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 bikazarangira ko kugize ute bikazarangira urunduye ugeze ku musozi ugeze hejuru ugeze ku gasongero nibwo bizarangira ko kugize ute umanutse kubera iki kwiheba ikigirwa mana cyo kwiheba bavuga ko umuntu Imana muremanye inyota irari
irari ryo kurarikira Imana. Iyo manga rero Imana yashyize mu mutima w'umuntu naniko kumutera kujya ashakashaka Imana buri kanya. Bikavuga ko umuntu atabaho atari kumwe n'Imana, bikavuga ko umuntu atabaho atararikira Imana, guhorana inyota y'Imana. Inyota buri wese arayifitemo yuko agomba buri gihe guhorararikira Imana. Rero ikigirwamana ni iki? Ikigirwamana ni igihe cyose utari kwiyumva mu Imana, ni igihe cyose wumva imigambi yawe cyangwa wumva ibyifuzo byawe Imana itakiri kubirangiza. Nuko rero ukanyura ku mpande ugaciwusamo ukajya gushaka igishobora cya kintu gishobora kuzuza ryarari complet le vide, cya kintu gishobora kuziba cya cyuho, bya bintu wabuze, bya bintu ukeneye, ukaba uri kubona nk'aho Imana itakiri kubyitaho. Bizarangira ko ushatse ikintu cyose cyakuzuza ibyo bintu. Ni icyo ngicyo kuko iyo vide iri aho ngaho umuntu yatangiye gushakisha uburyo ayuzuza. Aha, icyo cyahindutse ikigirwamana. Imana koko yavuze umwanya wayo, kandi Imana ariyo yakagombye kuza kuzuza biriya byose byanze kuzura, kuzuza ibyo byose ko kurarikiye. Ryarari ry'Imana rirabuze, yarari ry'Imana ribuze ko biri kose hari irindi rari ryiza. Hashobora kuzira ry'ibintu, hashobora no kuzira ry'abantu, kubera ko irari ry'Imana waryirukanye muri wowe. Kurarikira Imana, iyo utararikira Imana nyine uba urarikira ibigirwamana. Ngiye ibigirwamana biri iwacu, kutongera kugira inyota y'Imana mu Kristo muvandimwe. Aho ngaho nawe uracyafite inyota y'Imana. Imana urumva ko ariyo koko igomba kuzuza ibibuze mu buzima bwawe. Niba atari ibyo, umenye ko nawe ikigirwamana cyakugezeho, cyakigirwamana bita kwiheba. Nabyo mutagatifu gutsinda yavuze ati, umutima wanjye ntuzatuza utaratura muri Uhoraho. Amen. Ni koko gutuza nyabyo, kugira ubutuzo nyawo, kugira ihumure nyaryo, nuko uhumura ubumana. Nuko utuza nyine utuye mu ngoro y'Imana, uturanye n'Imana. Naho ubundi kwiheba nyine biragusatiriye. Niba koko igihe cyose wumva nta nyota y'Imana ugifite, gutura no guturana n'Imana, gutura no gutura mu Mana. Umuhanga niwe wavuze ati, burya umuntu wihebye nta kiba atakora. Iyo umuntu wihebye ajya kwiba, iyo umuntu wihebye ajya gusambana, iyo umuntu wihebye ajya kuroga, iyo umuntu wihebye ajya kwica, iyo umuntu wihebye noneho karundura birangira atari ukwica gusa, ahubwo nawe yigishe nguko kwiyahura, nguko kwiyanga. Umuntu wihebye aba yiyanze, aba yanze Imana, akanga bagenzi bikaza kurangira nawe ubwe koko yikuyeho icyizere yihebye. Rero turaza kumva muri aya masomo ko umugenzo wundi mwiza urwanya kwiheba, naho ntusije kwihangana. Iyo wihanganye ugera heza, iyo wihanganye ugera ku gitaka cyiza, iyo wihanganye ujya mu ijuru. Kuko mu ijuru nyine hajyayo abagize bate abihanganye, babandi koko banyuze mu magorwa hano ku isi, ibibazo, ibitotezo. Nuko rero bagashikama bakarangama Imana, bakumva ko nta wundi uzakemura ibyo bibazo, nta wundi koko bashobora kwiringira usibye Imana yonyine. Kwiringira Imana yonyine nguko kurwanya ukwiheba. Nako kuze kureba uyu munsi, niba ntago tukeragisha twiheba tukiri iwawe, wasanga nawe waratangiye ingeso mbi, wasanga waratangiye ibiyobyabwenge. Ubwenge koko bukayoba bya bigirwamana, koko bikarangira ubwenge bwewe ku bigirwamana bya bintu ba bantu, washatse kwimika iwawe koko ukimura Imana. Nguko kwiheba ni ukwimika ibintu, ukimika n'abantu, ubundi ukimura Imana iwawe. Turaza kumva umuryango w'Imana. Imana iwubuza kwiheba, Imana ikawurarikira kurangamira Imana yonyine. Ni ivanjiri uyu munsi iraza ko kwitwereka umubibyi, umubibyi ugiye kubiba rimwe koko ahura n'ibigeragezo, ibibazo, ibitotezo, za mbuto koko ntizera uko bikwiye. Ariko iyo yihanganye agategereza, birangira koko ageze ku gitaka cyiza. Ngiyi Imana tugomba kwiringira. Naho ubundi niwiringira ibintu, ukiringira n'abantu, bizarangira koko ubaye umuhakanyi, ubaye ikihebe. Uyu munsi amasomo uyu munsi araturinda kuba ibyihebe. Mu Kristo muvandimwe, kugira ngo twumvishe neza amasomo y'uyu munsi adufasha ko kurangamira Imana y'ukuri no kuyegukira burundu, tukaba ariyo tuyoboka koko by'ukuri. Tujye gukora umwitozo uwucunge neza, kugira ngo koko dukereje aho twiheba ufite uze guturandura uyu munsi, maze urangamira Imana y'ukuri, aba ariyo urarikira by'ukuri, aba ariyo koko yuzuza ibyifuzo byawe, aba ariyo koko iguha amahoro, iguha n'ihirwe. Dore ko umuntu yaramye gushaka ihirwe. Ushakisha ihirwe rero hari igihe dushakira ihirwe mu byaremwe gusa, nyamara tukibagirwa ko hari umuremyi uzuzuza ibyo byose, umuremyi koko uri hejuru ya byose. Nuko rero bikaza kurangira tuburiwemo, kubera iki? Twashatse kwihereza, twashatse kunyura iwusamo. Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo umugabo wagiraga impuhwe ngo yari umukristo w'indani, nuko igihe kimwe kiza kugera aza gutambuka ku muhanda, abona umwana wari uri mu ikanevu
mayibobo. Nuko rero aramufata amugirira impuhwe amujyana iwe, yari umwana w'umuhungu. Nuko rero amwitaho wa mwana koko amaze kumukura mu muhanda amugejeje mu rugo kugira ngo ajye amukorera. Uwo mugabo ngo kwari afite uruganda rwa zahabu, uruganda rutunganya zahabu. Nuko rero afata uwo mwana kugira ngo amukore muri urwo ruganda, amucungire iby'iyo zahabu. Urumva wa mubyeyi yari amaze kumwizera, amaze kumugeza mu rugo, biza kurangira koko abaye n'umwana wo mu rugo, usibye kuba umukozi we ndetse abaho n'umwana wo mu rugo. Nuko wa mugabo amuha itegeko amubwira ati, umva rero icyo uzakenera cyose uri hano mu rugo, uzajya unkorera utunganye zahabu. Icyo uzakenera cyose uzajya umbwira icyo ukeneye cyose maze ukibone. Mukristo muvandimwe, wakubwira ngo icyo ukeneye cyose uzakibona, wakongera guhangayikishwa n'iki? Nuko wa musore koko amaze kugera muri rwa rugo, ari gucungana rwa ruganda rwa zahabu, uruganda rutunganya zahabu, arakomeza koko arabikora neza. Iyo ukwezi kwarangiraga koko yakoraga etat de besoin, nuko rero akegera bose we maze koko akamubwira ibyo akeneye byose. Ukwezi ni kurangira uzajya ushyira ku rutonde ibyo ukeneye byose maze uze mbiguhereze. Ntacyo uzigera ubura hano iwanjye, uri umwana mu rugo, uri mu rugo, feel at home. Nuko wa mwana koko arakora muri bya bintu byo gutunganya zahabu. Ukwezi kurangiye koko ashyira ku rutonde ibyo akeneye byose, bishoboke ko ari utwambaro nk'umuntu ugira uruvuye mu muhanda n'ibindi byose yaba akeneye. Nuko abishyira bose koko arabimuhereza byose ibyo yari akeneye. Wa mwana koko arishima cyane, akorana Niba koko n'imbaraga nyinshi cyane, kubera ko ibyifuzo bye, ibibazo bye yari afite byose biri gukemuka. Ukwezi kwa kabiri nako bigenda bityo, wa mwana koko yongera kwandika etat de besoin, ahereza bose maze ibyo yari akeneye byose barabimuhereza. Nuko wa gatatu yewe n'umwaka urashira. Nuko noneho ubukurikiyeho, wa mwana koko atangiye kugenda kura buhoro buhoro, areba hirya areba hino. Ukwezi kurangiye koko arabimenyereye kujya asaba ibyo akeneye byose kandi akabibona. Muri watangiye gutekereza ariko ubundi nk'ubu koko najya gusaba bose wanjye n'imyambaro y'imbere? Nuko rero kuri rwa papa yandikagaho ibyo akeneye, imyenda y'imbere yo ntiyayishyiramo. Nuko aravuga ati, imyenda y'imbere nanjye koko nzajya nyigura muri twa tuvungukira dusigara kuri zahabu, nzagura mu twenda tw'imbere ntiriwe nongera kugondoza bose. Nuko koko mu bintu yashyize kuri rwa rutonde rw'ibyo akeneye, utwenda tw'imbere ntiyadushyiramo. Yadukuye hehe two? Ibindi byose bose arabimuhereza. Twa twenda tw'imbere two n'utuvungukira nyine twaza kutwagiye dusigara mu ntoki, aragenda nyine aratugurisha atangira kwiguriramo twa twenda tw'imbere. Nuko rero akomeza atunganya zahabu. Igihe kindi kiza kugera, none aravuga ati, ariko ubundi bose nirwa mugondoza kubera iki? Ubundi ko ari njyewe koko ufite zahabu ya bose, ni ngombwa kongera kwirirwa nkora urutonde koko? Uko aba ari ukwisebya urutonde rw'ibyo nkeneye koko? Uko aba ari ukwisebya? Nuko rero n'imyambaro yajyaga asaba bose n'ibindi bikoresho byose yajyaga asaba bose ukwezi kurangiye, ntiyongeye kongera kwandika ibyo akeneye. Nuko rero akabyihereza muri ya zahabu kuko ari we wari ushinzwe kuyitunganya. Birakomeza. Ikindi gihe noneho aza kuvuga ati, ariko ubundi bose ko agenda mu modoka kandi ari ushinzwe kumutunganya zahabu, ubundi koko njye mbuze iki? Nuko ahera aho ngaho n'ubundi nagura imodoka n'ibindi bikoresho byose yagombaga gukenera kugira ngo ntazongere na rimwe kongera kwandika urwandiko aza gukenera bose. Wa mwana koko akomeza gutyo, nawe yari afite ibimuhagije byose kugira ngo koko abeho neza ntacyongeye gukenera kuri bose. Bose akajya ategereza ko uyu mwana ukwezi kwarangiraga kayamutsa ibyo akeneye byose bimeze bite ko atakiza. Bose agakomeza yibaza impamvu wa mwana atakiza. Naho ubundi wa mwana nyine yarakuze, ibyo akenera byose abifata ahandi, nta na kimwe wongera gukenera kwa bose, ntagongera gukenera guhura na bose kuko arabyihereza. Ariko akabyereza abikuye hehe? Muri bya bindi byo kwa bose n'ubundi. Nuko igihe kimwe kiza kugera koko wa mwana amaze gusobanuka, amaze gucya, reka mvuge ko amaze kumera nka bose, byose arabifise nta na kimwe yongeye gukenera. Noneho biza kurangira uko yari ari umwana, noneho aba umutware wa rwa rugo. Ku buhe buryo? Ibintu byose bikenewe mu rwa rugo akaba ari ubihaha, agatangira agahahira rwa rugo, akazana ibiribwa, akazana ibinyobwa, ibintu byose byo mu rwa rugo agatangira agahaha koko nka bose. Uzi ukuntu byaje kugenda se? Uzi ko umugore wa bose igihe cyaje kugera bimera nka kwa kundi muka Potifari byamugendekeye Yosefu ari gukora iwe? Uragira ngo rero nsobanure ukuntu byagenze. Siniriwe mvuga uburyo wa musore yaje kwigara umugore wa bose, kubera ko nyine wa mugore nawe nta wundi koko wari uri guhaha muri rwa rugo usibye wa musore. Ntabwo wa musore koko yambaye nka Yosefu kwa Potifari aho yaje guhandiramo. Nuko rero ba mamahwi na wa mugore wa bose, kuko nawe nyine yari amaze kwa bose,
bose nta jambo ngiye kuvuga muri rwa rugo nta jambo ngiye kujya muri rwa rugo ahubwo wa mukozi we wa mwana akuye mu ikanevu niwe koko urugo rw'uruzunguye niwe koko urugo rwe urutwaye noneho abaye umutware wa rwa rugo bose nta jambo gifite muri rwa rugo uziko wa mugore nawe niyo nyene ngo ucirye umugabo we kuko giye kirekire koko yagumanaga nyine n'uwo ahindutse umutware we umunsi umwe rero koko wa mutware mushya muri rwa rugo batangira kujya basohokana kera kabaye noneho baza gusohokera muri hoteli yari ifite etage 10 baza kujya hejuru kugira ngo koko bajya kuganirirayo muri bwo abanyamahanga baraganirirayo bagumiyo ngiyo umunsi umwe rero bariyo ngiyo wa mutware rwa rugo wawundi koko bashyize ku ntebe ya benshi aza guhamagara umugore we dore ko nyine yari yagiye kure nabo nyine bizamukira muri ya etage ruguru umugabo rero hamagaye umugore we wari uri muri etage nawe wa bose mushya w'urwo rugo nuko umugabo aramubwira ati ubu ngubu rero ngiye kuza ndi hafi yawe wa bose mushya abyumvise wa mutware mushya w'urwo rugo abyumvise ko bose mukuru ari hafi kandi agiye kuza aravuga ati noneho karabaye bose namuhisha igihe kirekire noneho agiye kumfata birarangiye yankuyeho icyizere ndabizi ntaho ngisigariye sibwo se wa musore ageza atya akanyuriye ubusamo urumva ari kuri etage ya kangahe kuri nivo ya 10 nta kindi cyakurikiye amaze kumva ko bose agiye kuza kandi ko ari hafi yahise anyuriye ubusamo ese ubusamo ntiriyo mvuga ko yamanutse bunguri nk'uko ibuye rimanuka hejuru rikagwa hasi ubanza ni gufa rya ritazongera kugaragara nuko aho ubuka ngo aho nyine muri etage hato bose ataza kumusanga ubundi akamusandaza yihitamo ngo kwisandaza wa musore amaze kwisandaza aho hasi no kwa mugore bari bari kumugore wa bose nawe atekereje uburyo umugabo we agiye kuza kumusanga nuko rero nawe ntiriwe mvuga uburyo yakurikiye wawundi wahindutse umutware we nawe nyine aramukurikira bombi bamanukiraho ngaho nawe kuri ifoto y'umuntu muzima wamanutse kuri etage ya nivo 10 uko birangira agera hasi byagenze bite birashoboka nyine ko bose mukuru wa mugabo rwa rugo birashoboka ko igihe yahindukiye nyine atongeye gucirya umugore we atongeye gucirya na wa musore amukoreraga bihaniramo bityo ngo koko banyuze ubusamo koko kunyura ubusamo mwababyeyi imwe kunyura ubusamo ba Kristo bavandimwe Yesu Kristo akuzwe ngiye yamvugo ya muhanga wavuze ati iyo umuntu atumba giye akagera hejuru arapoje nta kindi abasigaje usibye kugwa guhananduka nguko zamuko gatumbagira wajya kugera hejuru koko ugasanga nta kintu usigaje kubona bikaza kurangira ko kuguye mu manga uguye kandi ukagusha amazuru ese mu Kristo muvandimwe uyu musore bakuye mu ikanevu uyu wahoze ari mayibowe uyu mubyeyi akamugirira impuhwe akamuzana mu rugo akamwitaho bikaza no kugira n'igihe koko amushinga imirimo ikomeye akamugira umwana wo mu rugo ubuse nyuma yuko ashinje izosi akarwa rutugo rukura rugashaka gusumba ijosi bikaza kurangira koko ashatse kwihindura bose wo mu rugo uyu musore nyuma yo kumva inkuru y'ukuntu yagiye n'ukuntu naho byaje kurangirira wamwita irihe zina umubyeyi we bamwe bati umuntu yamwita koko umwiyemezi abandi bati n'umutware n'abandi mukomeza amazina abandi bati wamwita kwiheba mbega wowe nguko ko twigira ibyiheba abantu benshi ukaba ikihebe ukaba ikigomeke bikaza kurangira koko wihebye wihebeye ibintu wihebeye abantu aho kwihebera imana abarundi ni bavuga bati kwihebera imana uwihebeye imana wihaye imana ese mu Kristo muvandimwe wowe iwawe ni imana igihatuye wari hayi imana cyangwa koko wihaye ibintu wiha n'abantu biza kurangira uhombanye uhombotse bitabuze nibwo koko uzagera hejuru ugatumbagira kubera iki le désespoir et le sommet de l'orgueil kaza kurangira koko kwa kwiheba kwa gukanyara kuzamuka buhoro kazarangira koko wituye hasi wituye mu manga ukarangira ushengutse wese kuko nyine wabuze ki wabuze imana amasomo y'uyu munsi twajyana n'uwo musore kwiheba ubwo twumvise mu isomo rya mbere uhoraho atanga itegeko rimeze nka ryari ndi koko bose ahereza uyu muhungu uhoraho ubwo yatanze itegeko agira ati ni njye uhoraho imana yagukuye mu gihugu cya Misiri mu nzu y'ubucakara nta mana zindi uzagira kereka njyewe amen tukabyerekeza nanone ku ivanjiri y'uyu munsi izishuro enye zose umubiri atambukamo ari kubiba reka by'umwihariko inshuro ya mbere uburyo koko abiba imbuto zikagwa ku nzira uruhande rw'inzira rwo twarujyanye n'uyu mwana
umwana koko bageza mu rugo yagera mu rugo gashingijosi akabaterera iyo bikaza kora yari yamatwe nyina tumva koko kugeza igihe bose amubwiye ati icyo uzakenera cyose nzakiguha ni nka yaramubwiye ati nijya kukugize nijya bindi koko imana nguko gutizera imana imana iduha ibintu byose dukenera twangiza tukayica inyuma tugashaka kwihangira uturimo twacu tugashaka kwihangira utugirwamana ku mpande nkuko bizarangira nawe ubaye biri ku nzira ubaye tererio kwadukereje sho kwikuza tukagenda tukuzamuka mu buhoro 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 ngo si wabona koko nsabye umwenda w'imbere nka usaba bose koko ndaso nibiteye aha nuko gutangira kutundu duto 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 turi ku nzira akabya bindi ngo uwibye igi abashaka no kuziba ikimasa utuntu duto cyane ntago nkwereka bose ikaza kurangira koko bibaye byinshi utakiri kumwereka byinshi nibwo zahananduka ugahanuka ukamanuka hejuru ikaza kwanyaye koko kubaye kihebe koko imbuto kabiri yaguye mu rubuye bisobanura gahararo icyokere kw'abacyokere bigatwerekeza nanone kwirari tugira tugenda duhinduka boro tugahindagurika tugahindagurika bitwerekeza nyine ku musore kihebe nanone uhindagurika mu migambi ye koko ukava ku bucakara kugeza ubwo ubaye umwana mu rugo ariko we kubera irari wifitemo bikaza kurangira ko kuri kurarikira n'umugore wa bose bikaza kurangira ko kuri kurarikira kumera nka bose nkuko dushaka kwigereranya n'Imana tugashaka kureshya n'Imana tukibagirwa ko turi ibiremwa imbere y'umuremyi Imana ishobora byose icyiciro cya gatatu cy'imbuto igwa mu mahwa kirarekeza ku mwijujuto dufite birangirira mu mwiryo kwijujuta umurengwe tugashaka kwigenga reka nanjye nshake kumera nka bose reka nsumbe bose l'indépendance aho gushaka ubwigenge aho gushaka kuba ikigenge ibi nabyishoboza ibise koko ni ngombwa ko nongera gukenera bose aha nibwo uzagwa mu gishuko ati ubuko ko imana ni ngombwa kwikenera ubuko nagera nga nkagishoboza ni ngombwa kongera gukenera imana bikaza kurangira ibintu byose koko wabyishatsemo uri kwishakamo ibisubizo kandi urwagira ute ntagushaka kwibaramo ibisubizo kuko imana niyo nyirizina isubiza nkuko bizarangira mu kwiheba bikaza kurangira koko itegeko ry'imana wihaye itegeko ubwawe itegeko ry'imana resibuje bizarangira koko kubaye ikihebe wiyahuye akabya bindi bya umwana ngo wiyahuye bamwita bate ni igicucu nyine kwiyahura koko ni ukubura imana selesanse uyishe ntaririrwa kwiyica kwiyanga iyo umuntu yiyahuye koko burya ntabwo agera ku gitaka cyiza bishatse kuvuga koko umuntu yiyahuye ahitira nyine kwa se kimu muriro igitaka cyiza akabara gihombye imbuto ziza akabara gihombye icyo gihugu ahomba ijuru kubera iki kwiyanga kwanga abandi kwanga imana kwiyahura ukaba ikihebe neza neza bakristo bavandimwe uzajya usanga urebe mu buzima bwacu harimo udukereje sho kwiheba kwiyanga no kwiyahura bikazezera mu nyuma igihe cyose hari ibintu watangiye gusimbuza urukundo rw'imana igihe cyose watangiye gusimbuza irari ry'imana ukajyuza mu irari ry'ibintu n'irari ry'abantu bizarangira ko kubuza imana bizarangira n'uburi imana n'uburi imana mu rugo rwawe kwiheba byaje kwiyahura biri hafi zamenye kwiyahura byegereje mu buzima bwacu mu rugo abantu benshi tubaho mu kwiheba bikaza kurangira turimo twiyahura utwo tuntu twose ujye ushyira ku murongo ukabona utagikeneye imana ntugifite inyota yo gusenga ntukijya gusenga ntukikoze iby'imana ntukigera mu kiliziya ntugishengerera iyo wavuze iby'imana umutima uhita uhindukira ukumva ufite ubwoba aha danje domor aho ngaho nyine uhegereye wapfa aho ngaho hari ikibazo kiremereye cyane aho ngaho hatangiye kwiheba igihe cyose uzumva iby'imana bitakikurimo utakiri gushaka imana uzamenye ko ugiye gupfa urupfu rurejereje nkuko gusenga ibigirwamana irari ry'umugore wa mugenzi wawe irari ry'ikintu cya mugenzi wawe gushaka kwireshyeshya n'abandi nguko kwiheba byatangiye bizarangira ko kurunda umutse wagera hejuru ugahita umanuka hasi mukristo muvandimwe uyu munsi nyagasani aradusaba guca bugufi aho twagiye twireshyeshya n'imana aho twashatse kuzamuka mu birere kugera tumanuke twicishe bugufi twegera imana maze koko iyo nyito y'imana ikomeza gutugurumanamo turarikira imana turangamira imana kuko niyo gusa nishobora kuzuza ibyifuzo dufite nishobora kudusubiza by'ukuri koko niyo koko hirwe nyakuri niba ufite w'imana amahirwe ntacyo uzaba uzatuza umutima wanjye ntuzigera utuza utari muri uhoraho gutura gutuza no guturana n'imana buri munsi mwese imana ibahe umugisha imana data na mwana na roho mutagatifu amen padiri masubuko na disiyasi wa diyosezi ya Cyangugu.